U Rwanda nk'igihugu kiri gutera imbere cyane ubu rugizwe n'abaturage basaga 13,246,000, ruri mu bihugu biri kwihuta cyane mu iterambere ndetse no mu ngeri zose zirimo ubuzima, uburezi, ubukungu ndetse n'imiyoborere myiza itangaza ikanashimisha benshi y'umukuru w'ikirenga Paul Kagame. Umujyi wa Kigali ni wo murwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ariko nyuma yawo gato hari ya mijyi twita iyunganiye umujyi wa Kigali. Ubu muri 2024 ngiye kuva ku mwanya wa 10 kugera ku mwanya wa mbere. Yego nibyo ni kuva ku mwanya wa 10 kugera ku mwanya wa mbere. Hari impinduka nyinshi uri buze kumva zitunguranye kubera yuko hari imijyi yagiye ica ku yindi bitewe n'uko tubona yuko hari ihatana rikomeye cyane mu mijyi ndetse n'uturere two mu Rwanda rw'imisozi igihumbi. Twihuse ku mwanya wa 10 turasanga umujyi mwiza cyane, umujyi ukunzwe na benshi ari wo Nyanza. Uyu mujyi by'umwihariko ufite byinshi wihariye kurusha iyindi mijyi, harimo amateka kuko niho hari inzu ndangamurage igaragaza amateka y'ubwami. Uzumva benshi bavuga ko hari inzu ndangamurage ariho hazwi nk'Inyanza mu Rukari. Ku mwanya wa 9 turasanga umujyi wa Kibuye. Uyu ni umujyi wo mu karere ka Karongi. Uyu ni umujyi usurwa na benshi kandi akarere ka Karongi uherereyemo kakaba ari akarere karimo ibintu byinshi cyane dusangamo igice kinini cy'ikiyaga cya Kivu ndetse n'ishyamba rya Nyungwe. Ibi ngibi bikurura ba mukerarugendo bagasiga amadolari mu rw'imisozi igihumbi. Ku mwanya wa 8 turahabona umujyi wa Rwamagana. Uyu nguyu akaba ari umujyi uri kwihuta cyane, akaba ari nawo mujyi ufatwa nk'ikiraro gihuza intara y'Uburasirazuba bwose. Tugeze ku mwanya wa 7 hari umujyi mwiza cyane ari wo mujyi ukunzwe n'abantu benshi mu ntara y'Amajyepfo, akaba ari umujyi wa Muhanga. Birumvikana yuko umujyi wa Muhanga uherereye mu karere ka Muhanga. Aha ni mu ntara y'Amajyepfo. Umujyi ni wo mujyi ufatwa nk'ikiraro cyangwa se nk'urugo rw'amafaranga mu ntara y'Amajyepfo, ndetse akaba ari nawo wihariye igice kinini cy'ubucuruzi. Ku mwanya wa 6 turasanga umujyi w'akarere ka Bugesera. Hangaha kuba iri ku mwanya wa 6 ikaba iri kwihuta cyane mu bukungu ndetse no mu iterambere ry'ibindi bigiye bitandukanye, habiterwa cyane no kuba cyane mu karere ka Bugesera hari kubakwa ikibuga cy'indege kizwi nka Bugesera International Airport. Kikaba kiri mu bikorwa remezo bifite agaciro gakomeye cyane ku butaka bw'u Rwanda rwatubyaye. Ku mwanya wa 5 ho hari umujyi wa Nyagatare. Uyu ni umujyi ufatwa cyane nk'igicumbi cy'ubuhinzi n'ubworozi. Ibyiza ndetse by'agaciro bihari bituma kaba akarere kari mu twambere twiza kandi dukunzwe twihuta mu iterambere ryo mu Rwanda. Muri ibi harimo ishami rya Kaminuza y'u Rwanda, kaminuza yabaye iy'ubukombe mu Rwanda ndetse mu kurera abarezi bose bo mu gihugu. Ibyaciro bitajya bitinda, tugeze ku mwanya wa 4. Ku mwanya wa 4 turasanga umujyi wa Byumba. Uyu mujyi ufite byinshi biwugira umujyi w'icyitegererezo mu ntara y'Amajyaruguru. Uyu ni umujyi wo mu karere ka Gicumbi. Uretse kuba akarere ka Gicumbi gafatwa nk'isoko ndetse n'isoko ry'ibyo kurya mu karere ndetse no mu ntara y'Amajyaruguru, ikindi gikunzwe kiba mu mujyi wa Byumba cyangwa se mu karere ka Gicumbi ni ukuba hari kaminuza ikunzwe mu rw'imisozi igihumbi ndetse no muri Afurika y'Uburasirazuba, ariyo kaminuza ya UTAB, University of Technology and Art of Byumba. Iyi kaminuza yatsindiye imitima ya benshi mu kwigisha amasomo atandukanye arimo n'uburezi, Faculty of Education. Ntabwo ari Faculty of Education cyangwa se uburezi gusa yigisha, kuko harimo n'ibindi byinshi yigisha, kandi ikaba ari kaminuza yigwamo n'ingeri zose abo mu Rwanda ndetse n'abanyamahanga. Ibi rero bituma umujyi wa Byumba ndetse n'akarere ka Gicumbi biza mu turere twa mbere dukunzwe kandi turi gutera imbere mu rw'imisozi igihumbi. Ku mwanya wa 3 turasanga umujyi wa Ruhengeri. Ahangaha ni mu karere ka Musanze. Ibidasanzwe byihariwe n'akarere ka Musanze cyangwa se byihariwe n'uyu mujyi, harimo ibirunga bikurura ba mukerarugendo. Pariki y'ibirunga irimo inyamaswa zitandukanye nk'ingagi, bituma ba mukerarugendo barunda akayabo k'amayero, amadolari, amapawundi n'andi menshi cyane atagira ingano
mu bigega faranga byo mu Rwanda rw'imisozi igihumbi. Musanze iri mu turere kandi twihariye ku bijyanye n'ubuhinzi, aho usanga nta muntu wabona utazi ikirayi cyo mu Ruhengero, ari bake cyane bangana nk'agatonyanga se cyangwa akajojoba bajugunye mu nyanja ya Mediterane. Urumva yuko abantu batazi Musanze kandi batazi Ruhengeri ari bake cyane. Ku mwanya wa kabiri cyane twihuse turasanga umujyi wa Gisenyi. Ngiye ku Gisenyi, ngiye ku mazi, nzagusohokana ku Gisenyi, nzakujyana ku mazi, n'izindi mvugo nyinshi zigaragaza ubudasa bwa Gisenyi yo mu karere ka Rubavu. Ni umwe mu mujyi ukunzwe cyane uri mu karere ka mbere kari kwihuta mu buryo budasanzwe mu iterambere. Hari byinshi byihariye nko kuba ari cyo kiraro gihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bikaba binoroshya ubuhahirane hagati y'ibihugu byombi. Iyi Rubavu cyangwa se umujyi wa Gisenyi yo ku mazi yihariye igice kinini cy'ikiyaga cya Kivu, ndetse akaba havamo amafi anurira cyane. Ibi byiza cyane bitatse iyi Gisenyi bituma abantu barigwije baza kuharyohereza, kuharuhukira ndetse no kuharira isi nk'uko bakunze kubivuga. Twabonye imvugo zibigaragaza haruguru. Twihuse cyane ku mwanya wa mbere, reka tuhajyane na subscribe yawe. Wowe mukunzi wacu utarakanda subscribe, nagira ngo mwibutse kwande subscribe ndetse uhe like iyi video yacu kugira ngo tuzajye tuhora tubana mu biganiro byacu bitaha. Kandi nuduha like biratugaragariza urukundo dukunda. Utange comment kugira ngo tumenye ibyo tuzajya tuvugaho ubutaha. Ku mwanya wa mbere turasanga umujyi wa Butare, aha ni mu karere ka Huye. Uyu mujyi ufite byinshi uzwiho, twavuga kuba ari cyo gicumbi gikuru cy'uburezi mu Rwanda. Aha tuhasanga icyicaro gikuru cya kaminuza y'u Rwanda. Ukivuga Butare, mu matwi ya benshi iryo jambo rica inyuma rigaca ku ruhande, bakumva kaminuza nkuru y'u Rwanda. Hamwe n'ibindi byinshi bituma uyu mujyi uba uwa mbere mu mijyi itera imbere cyane byihuse mu Rwanda, akaba ari imijyi yunganira umujyi wa Kigali. Ibi byose bituma umujyi wa Butare uza inyuma gatoya y'umurwa mukuru w'u Rwanda, ariwo murwa mukuru wa Kigali. Uyu ni Kibamba mukuru w'u Rwanda, ariwo mujyi mwiza utekanye kandi ukeye, unafite ubwirinzi, ufite umutekano muri Afurika yose. Mu gihe wakunze ibiganiro byacu, wakanda subscribe mu gihe utarayikanda kugira ngo tuzajye tubana no mu biganiro byacu bitaha. Duhure muri comment kandi kugira ngo muduhe ibyifuzo, ibibazo ndetse n'inyunganizi kugira ngo tumenye kandi icyo tuzavugaho mu biganiro byacu bitaha. Bye bye, turabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.